wamujyanagayo. Ni wamujyanagayo. Tumubaze. Oya ntago mperuka kuja muri ro bare wasanga yarakishije. Jeje nagiye musangayo. Muri bare namusanzeyo. None tuzamubona tuzamucakira. Mumumazi. Tumujya. Mumujye. Zahita mubadika nimubona. Tuzamubadika kuma. Muzaba Tuzamuterani. Tuzamubadika si n'intabi. Tuzamubetera amafarino. Muri bare. Tuzamubetera amafarino. Uyu n'ubundi ni uwacu. Uwiteka azabafata ku aba turabatera amafari wana. Aho mwaba tuyoboke. Muze tubagane mu gihugu. Tugomba kwiga. Tubayeho neza. Tubona ibintu by'ubusa. Buri muntu utujemo. Tukaba twafatanya kwiga. Mudatanze amafaranga. Ishyirahamwe ryacu Rigakomera. ryakomera. Twaza turahura n'abantu tukabafata rwa mikoro na moto tukanayijana. Ubundi muri abakristo. Tubare muri abakozi ba Satani. Nta mwadushuka. Tugiye kubashyigikira. Mushaka mwaje. Bana duce twiza. Duce twiza. Ubundi ijambo ry'Imana bavuga ngo ni uguturana n'abakobanyi, ni ukwiturana n'abasambanyi. Ntabwo uko tugenda. Mwadukurikira. Ubwo bashaka kuja kudutanga ca gitoki. Mwakijana. Ye kubwira abantu bafite intoki bahabisura. Abantu bafite udutoki tubiri. Imana iraje ikate kamwe. Mwebwe amaboko yawe mwarayareba. Abaye maremare. Nakubwiza ukuri. Izadukata intoki. Mwabasiga mukaba Zazihishe. Wazihishe Imana ntahita hera se. Mana ntahita rero. Urumva? Bari bajya no kunca intoki ejo bundi ndazihisha ntibanca. Ejo bundi nubwo Ibagahe sigenda. Ejo bundi nubwo urya igitoki ukihisha muri wese mu maso. No. Irahiteze ni. Umunsi uzagutanga. Rero wabishobora. Wabishobora. Waziba igitoki bitwasha iyo mbana. Mureke mbabyire mwa bakristo. Merutse gusenga sinzi ukuntu neretswe mbona uyu. Nuko umbona hiki. Bivuge mu nzozi. Ngo ngwiki Imana niyo yamvugiye mu masengesho. Wabonye ndi gukora iki? Nani ndi gukizwa nka mwese? Wari uri gukizwa. Nuko bikubiye mu kirere. Kwiba ubusambanyi ni we bwakorewe. Byagutangaje ugisigaye ni ugufata. Imana ikiyo mana nzareba aho izadufatira. Nuhura nayo mukazana muzamfata. Mukazana mufatanye. Araho Imana ishyigikiye itagushyigikiye. Baje baradufata buri munsi. Imana izabatamaza niyo wihisha mu kivogo. Ndagakwiba nanagize gutya. Ariko waruzi kugira ngo manze nashira ivi rimwe hasi. Nawashira amavi abiri hasi ugiye kwiba bahita bagufata. Ubwo buri gukora. Iyo ni tekinike y'ababakore. Ni tekinike y'ababakore. Ahubwo umutatu wanjye ndaza kuwukaragisha mu dusa. Jesus is Lord. Ishobora kubikuzi n'uwo musatsi wawe uzumubaye. Mureke nze Karakagofero tugatsinda. Akamureka umureke. Reka kanike, reka kanike. Arakurinze si. Urakarasi kabera wa muhungu wanjera. Mujye no kwijana. Kariya muntu agatsinde byaba ari furere. Mwayijana. Mujye no kwijana mwayisiga ahangaha. Karanga afite migihugu. Ariko n'ubundi byawe by'abanyibye ni byinshi. Mutajya mwemera ko Imana ubu tuzigisha. Ntayo. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Yabategetse kwiba n'ingeso mbi zose. Muzatwerekana Imana ibaga. Tuzayibera. Kambabaza. Wazanye ntuzi gito ukadusengera tukareba ko Iyo Mana yanyu. Karaba Mana yanyu. Reka nze bari bazana Niwemere. Ariko cyiza ne turebe. Reka byiza ariko Imana iracyafite akazi. Niba ku isi hakiri Nimba n'inganjije. Ndahita nemera. Oya dusengere. Iyo mana ntabwo ibaho hanze kwemera. Mwene mudusengere mukatuganza. Mwebwe nta mwanganza. Kwemera. Turebe agenda. Nababwiye ko Imana niyo wiba. Papa, sogokuru yiga igitabo. Kuruza ko bari abasambo na papa nanjye ukurikiye. Jesus. Iyo mana uri kumvira ni mana. Ugeze badufata. Barashaje da. Babo bazarimbuka. Yuko sogokuru yagiye mu Buganda. Ariko nawe yarakajogoroye. Bazamutwika. Azajya mu muriro utazima nibo bantu usanga bakizerera ku isi barapfuye bakiheba. Azapfukamisha iviri. Afite umunsi wabo. Ariko ubundi mwanze kwemera. Nta wabase ariko nundi murataha mbasengeye. Sengerwa. Jewe ikintu nshaka ni kugira ngo nsenge mbibone. Icyo nshinzwe kuri iyi si ntashe na namwe mutangiye kuba madage ndagapfusha. Mutangiye kubyara ibyo bintu mushaka kugira. Reka nzanzane Bibiliya mbasengeye. Ariko ibyo mwigize. Iyi pantaro uzayisubiza Ntabwo yakwemera imirongo itarenze 3 nawe basomera. Mwese nimfukamisha ukuboko ndahise abagaragaza. Arayizanye Bibiliya. Icyo kinigi nicyo kujyana icyo kintu sinigi. Ariko mujya mukinisha ibintu mujya nicyo kujyana ku ishuri. Muba abanyabyaha mupfa kugira kandi wowe utangiye kuba idage. Utangiye kuba idage. Ntabwo nabakurikira amana. Ntabwo ari idage mwebwe mwitonde. Wasanga barushanye. Wumve ibyo Yohana ibice 2 haravuga ngo maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi. Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi. Nagize ibyago ntakiri Uwiteka aransubiza. Nahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye kuko wanjugunye imuhenge. Amen. Ntibibaga mu mpame. Mureka dupfukama dusenge ngo Uwiteka yatakiye Yona. Nta gupfukama birimo. Yona yatakiye Uwiteka ifi yari yamize ruva mu nda ruratururuka. Nanjye reka mbasengera igihe ibyo mwamize byatururuka. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Mupfukame hasi dusenge. Cyangwa ufite na madayimoni. Amen. Haleluya. Ubwo si nawe kurebera ku isaha. Haleluya. Amen. I want problems always. Amen. Kwika abadayimoni. Narimiye ndacasha Ubohoye abana bawe mwana. Wakoze Amen. Haleluya. Haleluya bakoze Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana turarisengeye dushimye Imana ko iduhaye umugisha abantu bacu bakaba bakijijwe ibyo bari bafite bakarambika. Haleluya. Kanje ngakanda kabonye mwemeye ko Imana iriho. Iriho twemeye. Twemeye. Imana iriho. Uburetwa bwo itabi. Ubagwema mu izina rya Yesu. Ubusambanyi ndabijugunye. Ndabijugunye. Turamaganye mu izina Nimutabitwanywaga. ukijijwe ariko sindamenya gusenga ariko nzabimenya. Ubwo rero kantera aka karirimbo tumve ko twajya mu bandi bana b'Imana. Azabazana Yesu, azabazana n'abarekure bose, Yesu azabazana, azabazana Yesu azabazana n'abarekure bose, Yesu azabazana, azabazana Yesu azabazana abarekure bose, Yesu azabazana. Ni mugenzi wanjye avuke Yesu amuzane. Amen, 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 azabazana Yesu azabazana, amen, amen, amen. Haleluya. Azabazana Yesu azabazana. Haleluya. Yesu azabazana abari kure bose, Yesu azabazana. Yesu azabazana. Haleluya. Abari kure bose, Yesu azabazana. Azabazana Yesu azabazana abari kure bose, Yesu azabazana.